Ese ni ibiki byaranze iyi mikino yagiye igenda ibahuza? Ese statistique ziravuga iki? Ese ni ekipe imaze gutsinda imikino myinshi? Ese ni iyihe kipe rwose rero ubona ko ikomeje kugenda yitwara neza? Ekipe ya Arsenal, ekipe ya Manchester City, ni izihe cyangwa se ni ibiki byagiye biranga iyi mikino? Ubwo ekipe ya Arsenal ndetse n'ikipe ya Manchester City zahuye bwa mbere hari tariki 11 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'1893. Ikipe ya Arsenal ikina ikipe ya Manchester City igitego 1-0, ariko iyi kipe ya Arsenal ntabwo ariko yitwa gusa, yitwaga Woolwich Arsenal, mu gihe kandi ikipe ya Manchester City yitwaga Aldwych. Akaba aribwo rero baje kuba rero rwose bahura bwa mbere. Ubwo rero kandi baheruka guhura tariki 31 z'ukwezi kwa gatatu umwaka wa 2024, ubwo ikipe ya Manchester City yari yakiriye ikipe ya Arsenal, baza kuba banganya ubusa.